Mama, meze neza, meze neza, ariko ntugire ikibazo, wigira ikibazo. Ndi kumva nta kibazo mfite pe. Njye nta kibazo mfite, ahubwo mwebwe mumeze mute? Ahubwo si hari amakuru ya papa mwamenye nyine, bimeze bite? Noneho mama we nawe aramubaza: "None si ahubwo wowe waturusha ayahe makuru yiwe? Kuko ntese ko ari we mwari muri kumwe mu cyumba, twe uri kumva twabimenya gute? Nta makuru ye dufite na n'ubu ngubu pe." Noneho ntuza nawe Jane nawe arababwira ati: "Rero ntabwo mbizi nanjye, mperuka nyine bambwira ngo genda ujye ku gitanda, batangira kunkuramo amaraso. Namurebaga nyine gutya, ariko sinzi ukuntu, niba ari ikinya, niba ari ikibane, byaje kurangira nyine, niba ari amaraso menshi bamvomye nyine, byaje kurangira ngize isereri. Rero naje kubyuka nyine, naje kongera gukanguka, naje kongera gusubira nyine mu buzima ameze neza. Nyine nisaga ndi mu kindi cyumba, ntabwo mbizi nanjye. None se nta makuru ye bababwiye basi?" Mama we aravuga ati: "Wuye, nta kintu baratubwira." Muganga yahise aza arababwira ati: "Ni mwebwe harya muryango wa Papa Nyambo?" Kumva nyine bari gukoresha andi mazina, ariko twereka dukoreshe Papa Nyambo na Mama Nyambo kuko ariyo tumenyereye. Ati: "Ni mwebwe muryango uriya murwayi bari bamaze guha amaraso?" Baravuga ati: "Yego, ni twebwe, ni twebwe. Ese bimeze bite? Nyine byifashe gute, byifashe gute?" Noneho umudogiteri arababwira ati: "Ntimugire ikibazo, noneho ndabona ibintu bimeze neza, amaraso yabonetse ahagije." Ati: "Yego nyine, ntabwo aramera neza, ntabwo ibintu biramera neza, ariko turakeka ko byanga binoga ari buze kumera neza, turakeka ko ibintu biri buze kugenda neza." Ati: "Ubwo amaraso yabonetse nta kindi kibazo, ikibazo cyari kinini cyari gihari cyari icyo kubanza kubona amaraso. Wenda niyo haza kuboneka ikindi kibazo, ariko ntabwo biri buze kumera nk'uko nyine yari kuba nta maraso afite aka kanya, byari kuba ari ibindi bindi, atari aka kanya ari hanze cyangwa se ari nyuma y'intuza y'ibibazo cyane cyane pe." Ati: "Rero ni ugukomeza gutegereza, tukihangana, ndetse tukanasenga, Imana iri bubikore byanga binoga, byanga binoga." Ati: "Ariko twebwe ibyo twagomba gukora nk'abaganga turabikoze nyine, turabikoze, hasigaye ni ugusenga Imana, ni ugusenga Imana cyane." Noneho nyine mama Nyambo yagiye kwikubita hasi, akijya kwikubita hasi, Erika baramufashe, aramufata, aramubwira ati: "Ihangane, komera, byanga binoga ari buze kumera neza, ari buze kumera neza." Noneho baramubwira, mama Nyambo abwira Erika, aravuga ati: "Isi nta kintu wadufasha?" Noneho Erika aravuga ati: "Oya, hano hantu," ati: "Bazi ko na mama ari mama." Bahise bamubwira ngo asohoke hano, bazi ko bahise bamubwira ngo ave hano. Ati: "Ubwo rero nta kintu hano tuba twakora, abantu bo muri family nyine, bo mu muryango cyane cyane, noneho wenda nkanjye ntabwo nemerewe kuba nakora ku bitaro nk'ibi ngibi nyine, sindabona n'akazi, ntabwo naze ngo mpite nitumbukiza ngo ngiye gukora gutya na gutya, keretse abaye ari ibintu biri emergency cyane, ku buryo nyine byasaba ko wenda habuze nk'umudogiteri, bibaye ikindi kibazo, cyangwa se ari ikintu kiri special nyine, wenda nkanjye kuko mba ndi umuspécialiste mu bintu bimwe na bimwe, bikaba ngombwa ko akenewe. Naho mu gihe nyine abadogiteri bahari, ntabwo nabivangira mu kazi, mama, ntabwo nabivangira mu kazi." Noneho mama Nsabi nawe ahita avuga ati: "Ibintu ari kuvuga nibyo, ntabwo yakwivanga mu kazi." Tibazi ko nanjye bahise bankuraho. Ati: "Kuko nyine hari igihe uzanamo émotion nyinshi, ugasanga ibintu bigenze nabi." Ati: "Ubwo rero niyo mpamvu bahise batubwira ngo reka baduhereze abandi bantu bo kuba bamwitaho, kandi ntugire ikibazo rwose, biraza kugenda neza. Bariya abantu bose ni abahanga, abantu bari kumwitaho ni abahanga, kandi wumvishe ko na dogiteri abikubwiye, akubwiye ati ikintu cyari ikibazo cyari kibuze aka kanya ni amaraso, naho mu gihe amaraso yabonetse ibintu biri buze kugenda neza." Ako kanya bakiri aho ngaho rero, polisi zahise zihagera. Urukumva kwa muganga iyo babonye ikibazo nk'icyo ngicyo bahita bahamagara polisi, bagahita bayibwira ati: "Bimeze bitya, twabonye umuntu gutya na gutya," nyine bakayisobanurira. Ubwo rero polisi nayo yahise zivuga ati: "Ni mwebwe muryango wo kwa kanaka?" Baravuga ati: "Yego, ni twebwe." Baramubaza ati, nako polisi zirababaza ati: "Twavugana nyine?" Noneho mama Nyambo aravuga ati: "Nta kibazo, twavugana." Noneho. Nubwo nyine atameze neza, aravuga ati: "Nta kibazo pe, nta kibazo." Noneho ntuza mama polisi iravuga ati: "Hari ahantu se twabona twicara tukaganira?" Baricara, baragenda bicara kuri twa dutebe two kwa muganga. Noneho polisi arabaza, aravuga ati: "Hari ikibazo se? Hari ikibazo wenda byibura umugabo wanyu yaba yagiranye, hari umuntu baba bari bafitanye ikibazo wenda ku buryo byagaragaraga, cyangwa se hari umuntu wenda mwumvaga yigeze ababwira wenda bafitanye nk'utuntu nyine, bafitanye utuntu tw'uduconflit nyine turi aho ngaho?" Mama Nyamba aravuga ati: "Ntawe, ntawe, nta muntu numvaga nyine bafitanye ikibazo, ntawe pe." Noneho abaza Nyambo: "Nyambo se, wowe se nta kintu wajyaga ubona nyine kidasanzwe?" Nyambo nawe aravuga ati: "Wapi." Ndetse na Jane aravuga ati: "Wapi, nta bintu, ntacyo." Ati: "Si ubundi ubwo umwanzi yava hehe nyine? Ntabwo biri kumvikana." Noneho polisi zirakomeza zirababaza. Zirabaza ati: "Rero ikintu mwebwe mwaba muzi icyo ari cyo cyose cyadufasha, cyaba ikintu twagenderaho tumenya ngo bimeze gutya na gutya, cyaba ikintu twagenderaho dushaka, tuvuga ngo turabona amakuru, tukamenya abantu bamugiriye nabi, ibyo bintu rero byose uko muri bubitubwire, uko muragerageza kuduha amakuru, niko natwe turagerageza gukora iperereza ryimbitse, tukabona abantu bamugiriye nabi, kandi ibyo biradufasha." Noneho bakiri aho ngaho nyine, mama Nyambara aravuga ati: "Rwose reka amabwiza ukuri, nta makuru dufite twebwe. Umuntu yavuye mu rugo, natwe twabaje no kwa muganga, ni no kwa muganga no kugira ngo tubimenye babitubwiye. Twe ntabwo tuzi ngo byagenze bite, ntabwo tuzi ngo bimeze bite, ntabwo tuzi ngo nyine, nta makuru na make tuzi." Bakiri aho ngaho rero, Jenny sereri yaramufashe. Sereri mu gufata Jenny, ahita asa n'uwikubise hasi, asa n'uwikubise ku dutebe nyine, asa n'uguye. Akiri aho ngaho nyine, Eric yahise aza aramufata, aravuga ati: "Byanga binoga bishobora kuba ari sereri." Polisi iravuga ati: "Si uyu we bimeze bite? Bafite ikihe kibazo?" Eric aravuga ati: "Amaze gutanga amaraso nyine, n'umaze guha amaraso muzehe, ubwo ngubwo byanga binoga wasanga nyine ari ikibazo cy'isereri. Byanga binoga nyine ashobora kuba yatanze amaraso menshi." Ati: "None se," polisi iti: "None se nta kintu mwamufasha, nta kintu mwamufasha kugira ngo nawe ataza kugira ikibazo?" Eric aravuga ati: "Nzi ukuntu nabigenza, nzi ukuntu nabigenza." Yahise amufata, ahita amuterura, aramujyana, amujyana mu modoka, ahita amusohokana, ajya kumugurira nyine biji nyine bya bindi bigarura amaraso. Arangije, bari aho ngaho, abandi basigara aho ngaho bari kubaza nyine, bari gukora iperereza, bamenye ngo bimeze bite, bamenye ngo bimeze gute nyine. Polisi ziravuga ati: "Rero twebwe uko byagenda kose dukwiye kumenya amakuru." Bahise bashaka uburyo nyine bajya kuri reception. Abapolisi ba mama Nyamba basigara aho ngaho, bajya kuri reception, bajya kubaza nyine, baravuga ati: "Uyu muntu, umurwayi umeze gutya na gutya, wagiriye ikibazo hano, yazanywe na ambulance, twagira ngo tubabaze nyine amakuru nyine y'ukuntu ibintu bimeze. Ese yazanywe na ambulance gute? Ese mwabonaga nk'abantu bagiye kubaza nyine kuri ambulance, mwabonaga nyine bimeze bite nyine aho ahabereye icyaha?" Noneho abantu bakora kuri reception baravuga ati: "Rero twebwe ayo makuru ntabwo tuyazi, twe twabibonye gutyo. Ahubwo twe twabahamagarira abantu bakoraga kuri ambulance, bakoze kuri ambulance, bamuzanye, wenda bo nibo babaha ubusobanuro buhagije." Baragerageje, baravuga ati: "Noneho mu baduhamagarire." Barabahamagara. Mu kubahamagara, bahise babwira polisi, baravuga ati: "Rero amakuru mabi aka kanya tubonye ni uko abo bantu bagiye gufata abandi bantu nyine, bagiye kuzana undi murwayi." Ati: "Ariko nta kibazo, igihe cyose bahagerera, mwagenda mutagenda, igihe cyose bahagera turabamenyesha." Noneho polisi aravuga ati: "Oya, nta kintu kitwirukansa, twe turabategereza." Ati: "Se hagati aho ngaho, niba muri kumenya amakuru yawe y'uriya murwayi, bimeze bite? Hari amakuru ye mufite?" Abaganga baravuga, nako abo kuri reception baravuga ati: "Twe ntabwo twabimenya pe, ntabwo twabimenya." Ariko byanga binoga, ubwo abaganga nta kibazo baratubwira gikomeye, byanga binoga buriya ameze neza, ameze neza, nuko nyine ari utubazo. Basubiye, abapolisi rero basubiye kureba mama Nyamba, baravuga: "Se wa mukobwa we bimeze bite?" Baravuga ati: "Nta makuru ye dufite nyine, yajyanye n'uriya, ariko uriya arabizi, ni umuganga, ni umuganga nyine arabizi, ni umuganga, nta kibazo yamugirana, nta kibazo yamugirana." Baravuga ati: "Se na n'ubu ngubu nta makuru y'uriya murwayi bari bababwira, nta kintu bari bamubabwira?" Baravuga ati: "Nta kintu bari batubwira, icyo tuzi ni uko nyine akiri muri critical condition, aracyameze nabi nyine." Ubwo rero natwe ntabwo twe twajya kumureba. Bakiri aho ngaho rero, muganga yaraje nanone arababwira ati: "Rero ndi kubona nta kibazo ubu ngubu, umurwayi nyine nta kibazo," ati: "Mwajya kumureba." Baravuga ati: "Se basi ari kuvuga se, bimeze bite?" Dogiteri arababwira ati: "Hoya, ntabwo ari kuvuga, nta kintu ari kuvuga, nta n'icyo ari gukora." Ati: "Mwe ni ukugenda mugahagarara hariya mukamureba, nta kindi muri buze gukora." Bakiri aho ngaho rero, akimara kubabwira gutyo, amamashini yarasonnye. Amamashini akimara gusona, arababwira ati: "Mube muretse, mube muretse, mube muretse, reka manze njye kureba ikibaye, reka manze njye kureba ikibaye." Nabo baravuga ati: "Muganga, muganga, bimeze bite, bimeze bite?" Reka rero agakuru kacu tugasoreza ahangaha. Ese papa Nyambo biraza kumera gute? Ese araza gukira? Reka dukomeze kugira gukurikirana akandi gace k'ubutaha kazaza. Mukomeze kugira ibihe byiza rero.